Nicara nkibaza igihe nabereye muri iki cyaro, nakivukiyemo, ngikuriramo. Reba ukuntu maze kungana. Ngaho amavunja, inzara, ubukene n'ibindi bibazo byinshi bitandukanye. Ariko buriya nabonye umukobwa kwa Kalisa agenda agaruka ameze neza. Kuki njyewe ntahaguruka ngo ngende, nanjye nzagaruke ndi umusirimu kandi ndi n'umukire, mfite amafaranga, nta kibazo na kimwe mfite? Reka nanjye mfate inzira njye gushaka akazi, nzava nanjye ndi umukire nk'abandi. Wiriwe? Mwiriwe neza. Ko ari ubwa mbere nje i Kigali, wandangira akazi? Akazi karaboneka. Birasaba kode. Ufite telefone? Yego. Nkubwire kode ushyiremo kugira ngo nkuze n'umuntu ugatanga. Nta kibazo. *182 *8 *1 *02 14 urwego. Ngo shyiraho umubare w'ibanga. Nabirangiye. Wemeza kuri yes. Noneho utegereje ahangaha araje. Ubu ngubu arimo arakureba, yahise abona ahantu uri, araje. Ariko Imana irankunda wenje, ubwa mbere i Kigali mpita mbona n'akazi. Ariko abakobwa bo mu cyaro babinjije. Ndamushutse ashyiramo umubare, ashyiramo, anyohereza amafaranga, n'ukuntu yari nibureye n'amafaranga kamite njya no kuyikwirira bya saa sita. Ese ko naherutse wa mutipe ambwira ngo agiye kunzanira umuntu yaduhujije ngo ampe akazi, nkaba ataje nawe atagarutse ngo anampakanire, aho ntabwo nahuye n'abanyamujyi bakaba bantuburiye? Imvura impitiyeho, ndebera bunanyiriye. Ubuse mbigenze nte koko? Bamubwira ngo hi. Yes. Ariko ibi ni ibibazo kabisa, ariko Comedy rwose ntabazo. Igihe nakuboneye aho ngaho ntazamutse ngusanga aho ngaho, none ndamanutse ndongera ndahagusanze. Bimeze bite? Wahora n'iki wa muntu? Hano haciye umutipe arambwira, ndamubwira nkeneye akazi, agiye ampuza n'umuntu ugafite, none namubuze nawe, none n'uwari we yavuze ngo agiye kumuza nawe ntiyagarutse. Mbese ubu sinzi. Ye baba we, ntukizere abatipe b'inahanga y'i Kigali. Abatipe b'inahanga y'i Kigali ni ingegezi zigenda, ni ingegezi zigenda. Cyangwa uri kuvuga wa mumotari mwahuriye hariya afite ikijiro ukuntu na kasike imeze ukuntu, niwe wagutuburiye? Uriya ni umujura mubi, ni Ntabwo umujura mubi. nabimenye. Wahombye rwose rwose, umenye ko yuko wayatashye. None ubwo ndararahe kuri abo nyir'inzu? Ikintu nagufasha, hari umusore tubana, wenda yo nagufasha nkaba naguza nawe akaba yagucumbikira. Ariko nanjye niba uncumbikiye, sinzi ko wenda yaducumbikira turi babiri.